Haleluya, haleluya! Yesu ashimwe bene data bakundwa bo mu karere k'ibiyaga bigari. Ndabaramukije cyane mu izina risumba ayandi mazina yose rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, haleluya! Reka tujye imbere y'Imana Data wa twese, tumusabe guhagarika intambara z'urudaca mu karere kacu k'ibiyaga bigari. Twizeye tudashidikanya ko Imana yumva amasengesho y'abana bayo, igatabara vuba abatuye mu karere kacu. Reka tubanze turirimbe indirimbo ya 49 mu zo gushimisha Imana yerekeranye no gusenga. Haleluya, haleluya! Ibihe nsenga Uwiteka bintarura mu mpagarara, ngo nigiraho Data ari muganyira ibyo nkennye byose. Mu bihe by'umubabaro bimpumuriza umutima, nsinda ubukana bw'umwanzi mu bihe byiza byo gusenga. Ibihe nsenga Uwiteka binyemeza yuko asubiza, ategereje abana be ngo bamusanga bakenure. Ndamwiyereje rwose ubu kuko yampamagaye ubwe, niringiye bwa buntu bwe nogeze ibihe byo gusenga. Guhora nsenga Uwiteka bijye bimara umubabaro, kugeza ubwo nzagera iwe nirebere ngeze mu ijuru. Niyambuye umubiri upfa nambaye kudapfiteka, ubwo nibwo nzasezera ku bihe byiza byo gusenga. Haleluya, haleluya! Bene data bakundwa, reka twinjire mu masengesho nyirizina, twihana ibyaha byacu kugira ngo dutunganire Imana nayo yumve amasengesho yacu. Haleluya! Mana Data wa twese, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti, Mana nyamana iruta ibigirwamana byose, Mana rurema rwa byose, wowe waremye ibintu byose, byaba ibiboneka byaba ibitaboneka. Mana ikomeye cyane, ni wowe waremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibibyuzuye. Mana yahozeho, iriho kandi izahoraho iteka ryose. Mana itagira iyayibanjirije n'izayiheruka. Mana nzima, Mana yera, Mana ikiranuka, Mana itinda kurakara kandi ifite imbabazi nyinshi n'urukundo rwinshi rutarondoreka. Data wera, twikubise imbere yawe n'imitima imenetse, tukwinginga ngo ubanze utubabarire ibyaha byacu n'ibicumuro byacu byose. Tubabarire Mana ko twakoze ibyangwa n'amaso yawe. Oh, tubabarire, tubabarire, tubabarire. Aho gukora ibyo ushima n'ibyo ushaka, twakoze ibitagushimishije, twakoze ibibabaza umutima wawe. Tubabarire Mana, tubabarire, tubabarire Data wera. Ah, haleluya, haleluya! Oh Data ukiranuka, tuzi ko wanga ibyaha urunuka, kuko ari byo byatumye umwana wawe Yesu Kristo abambwa ku musaraba ngo aducungure kugira ngo twongere kugirana umubano nawe. Oh, haleluya, haleluya! Tubabarire ibyaha by'uburyo bwose twagucumuyeho Mwami. Tubabarire icyaha cyo gusenga ibigirwamana no gusenga ibishushanyo, kandi waratubwiye ko nta yindi mana tugomba gusenga atari wowe, yewe Mana mugenga wa byose. Tuzi neza kuri Imana ifuha, ushaka ko ari wowe dusenga wenyine. Tubabarire rwose, tubabarire ko twasenze izindi mana. Tubabarire ibinyoma n'uburyarya Mwami. Tubabarire ibyaha byo kwiba, ibyaha byo kwikubira no kuriganya. Tubabarire ibyaha byo kwica no kumena amaraso y'inzirakarengane no kubacuza ibyabo bavunikiye. Oh, tubabarire Mana. Tubabarire ibyaha by'uburyo bwose tutarondora ngo tubirangize Mwami. Twogesha amaraso y'umwana wawe Yesu Kristo, ayo yatumeneye ku musaraba i Golgotha. Oh, Mwami wacu mwiza, twanze Satani n'ibyo adushukisha byose. Turakwiyeguriye Mana yacu ngo twitegekere mu izina risumba yandi mazina yose ya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana yera kandi Mana ikiranuka, reba n'amaso y'imbabazi akarere kacu k'ibiyaga bigari, cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo Mana, aho amaraso menshi y'inzirakarengane akomeje kumeneka buri munsi. Ayi, Uwera w'Isirayeli, nyakubahwa nyaguhora ku ngoma, dukize amaboko y'abo bagome bagamije kwica, gusenya, gusahura no kurimbura inyokomuntu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh, dutabare Mwami, dutabare, dutabare, dutabare. Haleluya, dutabare. Uwera w'Isirayeli, nyaguhora ku ngoma, dukize amaboko y'abo bagome, dukize amaboko y'abo bagome. Data, hagarika imigambi mibisha yabo n'ababashyigikiye bose, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwiteka Nyiringabo, turagusabye ngo wohereze ingabo zawe mu karere kacu kugira ngo, oh, Data wera, zisenye imirimo yose y'umwijima kandi zihagarike burundu ibikorwa byo kumena amaraso atariho urubanza. Zihagarike burundu gusenya no gusahura ibya rubanda ndetse no kubatesha ibyo baruhiye. Ayi, Uwiteka we, reba amaraso y'abana n'ababyeyi, abakecuru n'abasaza ndetse n'urubyiruko aseswa buri munsi. Reba abagore n'abakobwa bafatwa ku ngufu bagakorerwa ibyamfura mbi. Oh, Mana yacu, Mana yacu, Mana yacu, Mana yacu, ubu se koko Mana, amaraso azakomeza kumeneka kugeza ryari? Oh, Data wera, ubu se koko uzakomeza kubirebera we kugira icyo ukora? Oh, oya Data wera, oya Data, tabara, tabara, tabara izo nzirakarengane. Oh, Data wera. Ayi, none se ubu bugome bw'indengakamere buzakomeza kuyogoza akarere kacu kugeza ryari, Mana y'Isirayeli we? Igihe kirageze, oh, Data wera, ngo ubishyireho umusozo. Mana Data wa twese ushobora byose, Uwera w'Isirayeli we, imyaka irenga 30 irashize. Oh, mu burasirazuba bwa Kongo amaraso akomeje kumeneka ubudasiba. Ayiwe, Uwera w'Isirayeli we, tabara, tabara nukuri. Ubu bugome bw'indengakamere burarambiranye mwa Mana, buhagarike burundu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Data buja wera, uri Imana ishobora byose, nta kintu na kimwe kikunanira Mana. Uri Imana ikiza kandi ikabigaragaza. Uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakoreka. Igaragaze Mana, igaragaze, maze abo banzi b'ibyiza bose bakwira imishwaro mu kimwaro cyinshi, mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Data buja, rambura ukuboko kwawe gukomeye maze uhagarike iyi ntambara ihite yibagirana mu mateka y'akarere kacu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwami mwiza, Tegeka izo nkoramaraso kurambika intwaro hasi, oh, zinjire mu buzima busanzwe mu kimwaro cyinshi, mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana ikomeye kandi iteye ubwoba, ntawe ukurusha amaboko. Ijambo ryawe ritubwira yuko udahinduka, kandi uko wari uri ari kuri na n'uyu munsi, kandi kuhoraho iteka ryose. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Yewe Mana nyir'ububasha bwose n'ubushobozi bwose n'icyubahiro cyose no gukomera kose, Uwiteka Nyiringabo niryo zina ryawe. Turakwinginze ngo usature ijuru, oh, umanuke imisozi itengukira imbere yawe. Ngaho manukira mu karere k'ibiyaga bigari, Mana yacu, cyane cyane mu karere k'iburasirazuba bwa Kongo Data, maze uhagarike burundu iriya ntambara yabaye agatereranzambe, maze amaraso y'inzirakarengane ye kuzongera kumeneka ukundi, mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nta cyiza na kimwe intambara izana Mana, ahubwo izana gusohoka, ahubwo izana gusohoza umugambi mubisha wa Satani wo kwica, kwiba no kurimbura. Ayi Mana ikomeye, rwanirira kandi urengere abatuye akarere kacu, cyane cyane ahari imirwano. Garura amahoro arambye mu karere kacu Mana. Ayi, senya kandi urimbure utababarira imirimo y'umwanzi w'ibyiza Satani n'abambari be, mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Garagaza kuri Imana ishobora byose, maze werekane ko ari wowe ufite ijambo rya nyuma muri kariya karere kacu, maze bose bamenye ko ari wowe Mana ishobora byose, kandi ko uri Imana ikemura ibyananiranye, mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mana yacu, turagushima kuri Imana itabura guseruka ngo utabare abana bawe bari mu kaga, mu izina rya Yehoshua Hamashiya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Igaragaze mu karere kacu Mana, nk'uko wabigenje ku nyanja itukura ubwo ingabo za Farawo zari zikurikiye abana b'Isirayeli ngo zibarimburire ku nyanja itukura. Oh, byari bikomeye cyane Mana. Imbere yabo hari inyanja itukura. Oh, hirya no hino hari imisozi miremire, inyuma abanzi babo babasatiriye. Byari biteye ubwoba, byari biteye ubwoba Mwami. Oh, haleluya, haleluya. Bari bazi ko ibyabo birangiye, bari bihebye cyane, ariko Imana yacu ica inzira hatari inzira, yahise iseruka ica inzira mu nyanja itukura. Oh, mbega Imana, mbega Imana, mbega Imana iteye ubwoba. Ibi ntaho byari byarigeze biba, ariko Imana irakomeye rwose. Nuko Abisirayeli bambukira humutse, ariko abanzi babo bose batikirira muri iyo nyanja itukura. Oh, Mana nyamana, Mana ikora ibitangaza biteye ubwoba. Na n'ubu Mana ukomeje rwose gukora ibikomeye, ntabwo uhinduka, uhora uri uko wahoze. Haleluya, haleluya. Mana ikomeye cyane, wowe wakijije Saduraka na Meshaki na Abedenego igihe bajugunywaga mu itanura ry'umuriro ugurumana ngo bakongoke, ariko warabatabaye, uwo muriro ntiwagira icyo ubatwara. Oh, uri igitangaza Mana. Haleluya, haleluya. Abanzi babo bari bazi ko ibyabo birangiye, nibo bamwaye, ahubwo byarangiye aribo bakozwe n'isoni. Mu izina rya Yehoshua, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Niwe kandi wakijije umugaragu wawe Daniyeli ubwo yajugunywaga mu rwobo rw'intare ngo zimutanyagure. Ariko uramukiza mu bitangaza byawe, ufunga iminwa y'izo ntare ntizagire icyo zimutwara. Ariko abanzi be babajugunyemo zibasamira hejuru zirabashwanyaguza. Uri Imana y'igitangaza, uri Imana ikomeye cyane. Ibitangaza wakoze kandi na n'ubu ukomeje gukora ntawabirondora, ni byinshi cyane, ntawabirondora. Turibuka uburyo wakijije intumwa Petero ubwo bari bamujugunye mu nzu y'imbohe, bamubohesheje iminyururu, arindiwemo ategereje ko bazahamukura bajya kumuca umutwe nk'uko bari bamaze guca umutwe intumwa Yakobo. Ariko abera b'Imana bagize umwete wo kumusengera cyane ku Mana, barira batabaza Imana. Haleluya! Herodi araye ari bumusohoremo ngo amuce umutwe. Muri iryo joro marayika w'Uwiteka arahahinguka. Haleluya, haleluya! Amuhagarara imbere aramubwira ati Petero byuka n'ingoga. Iminyururu yari ku maboko ye yose iragwa, asohokana na marayika arokoka urupfu rwari rumutegereje. Haleluya, haleluya, haleluya! Mbega gutabarwa nyagutabarwa guturuka aheraho mu ijuru. Yo, ni ukuri uku gutabarwa kurakeneye, kugutabarwa kurakenewe mu karere k'ibiyaga bigari we. Iyi Mana nyamana dukeneye kuyibona muri ibi bihe turimo, dukeneye kuyibona ikora hariya mu karere k'ibiyaga bigari. Iyi ni Imana nyamana, iyi ni Imana nyamana. Haleluya! Uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, Data we uri Imana nyamana, Yesu we uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, urakomeye cyane, uri Imana nyamana, ni wowe Mana ishobora byose, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, yemwe we uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana. Haleluya, haleluya! Ya Imana yacu ni Imana nyamana, ni Imana nyamana. Tuyinambeho bene data bakundwa, tuyinambeho, tuyinambeho. Ngira ngo aba murabizi abakomoka mu Rwanda, yo muzi ubwicanyi bw'indengakamere bwahabaye mu 1994. Byari biteye ubwoba, ariko natwe twabonye Imana, Imana nyamana twarayibonye, idukiza urupfu rwari rutuzengurutse. Yo, ni Imana nyamana, ni ukuri. Shimwa Mana kudahinduka. Tabara bene data, tabara abantu bawe bagoswe n'umwijima w'urupfu mu karere k'ibiyaga bigari, cyane cyane muri Kongo y'Iburasirazuba, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Data wera, turagushimira ko mu mbabazi zawe nyinshi n'urukundo rwawe rutarondoreka wateganyije inkuge y'ubuhungiro ariyo gakiza kabonerwa mu Mwami wacu Yesu Kristo. Mwuka wera w'Imana, ndakwinginze ngo ugendagende mu karere k'ibiyaga bigari, ukomange ku mutima wa buri muntu wese, umukangurire kwakira umukangurire kwakira Umwami Yesu Kristo, umukangurire kwinjira mu nkuge ariyo gakiza gatangwa na Yesu Kristo ku buntu. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Niyo mpamvu ninginga umuntu wese utarakira Umwami Yesu Kristo Umuntu wese utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, ngo yihutire kumwakira bidatinze amazi atararenga inkombe, mu izina rikomeye rya Yesu, mu izina rikomeye rya Yesu. Ndabinginga bene data mwese, ndabinginze rwose, ndabinginze mbasaba kwinjira mu nkuge, mwinjire mu nkuge ariyo gakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya. Abataramwakira ndabinginze mumwakire, maze ayoze imitima yanyu, ayeza ayitunganyisha amaraso yavuye ku musaraba i Gologota. Mumwinginge abandi ukure mu gitabo cy'urupfu, maze abandike mu gitabo cy'ubugingo buhoraho. Oh, haleluya, muhabwe ubugingo budashira, maze muzabane nawe ubuziraherezo mu bwami bwe bwo mu ijuru. Oh, ndabinginze bene data, ndabinginze, ndabinginze rwose ngo mubyitabire, mubishyireho umutima. Oh, murabizi yuko azagaruka gutwara itorero ry'abera, abamutegereje bejejwe n'amaraso ya Yesu Kristo, bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wabo, akabejesha amaraso ye, bakaba bamwiteguye. Barabizi ko impanda izavuga umunsi umwe, impanda izavuga bakundwa bene data, umunsi umwe impanda izavuga, abapfuye bazuke, abariho bahindurwe. Haleluya, twese tumusangane mu kirere, tuzabane nawe akaramata mu bwami bwe. Bizaba ari umunezero udashira. Dusige iyi si y'akaga n'imiruho n'amakuba n'ibyago byinshi. Oh, twinjire, twinjire n'ukuri mu gihugu cy'isezerano, igihugu cyo mu ijuru. Iwacu ni mu ijuru, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Twebwe twese abamaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wacu, iwacu ni mu ijuru. Hano mu isi turi abagenzi, turi abagenzi. Gakondo yacu iri mu ijuru, niho dutegereje ku mukiza azava aje kutujyana. Yaravuze ati ngiye kubategurira hanyu, nindangiza kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane, kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Haleluya, ndabakumbuza ijuru bene data, ndabakumbuza ijuru, ndabakumbuza ijuru. Iby'isi ni ubusa, ni nko kwiruka inyuma y'umuyaga. Oh, haleluya, haleluya. Ni ukuri turi hano kugira ngo dutegure, twitegure, dutegure ubugingo bwacu, dutegure ejo hazaza hacu ho kuzajya kubana n'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, haleluya. Ni ukuri umuntu utaritegura, umuntu utarezwa n'amaraso ya Yesu wese agira umwete, agira umwete, agira umwete wo kumwakira, kugira ngo nawe azabarwe mu bahiriwe bazabana na Yesu iteka ryose ubuziraherezo. Haleluya, haleluya. Bene data bakundwa, mwikomereze mu mwami Yesu, mwikomeze mu mwami Yesu Kristo no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Muhagarare mushikamye mu kwizera, mwikomeze mu ijambo ry'Imana. Amasezerano arimo yose ni ay'ukuri kandi azasohora nta kabuza. Haleluya, haleluya. Oh, Imana ibafashe bene data, Imana ibaha umugisha, Imana ikomeze n'ukuri, ibarindire mu biganza byayo. Oh, haleluya, haleluya. Ni ukuri Imana ni igitangaza, Imana yacu ni nziza. Haleluya, haleluya. Dusenze twizeye kandi dushima mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro ibihe byose. Amen. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Iyi Mana dusenga irakomeye, ni Imana itabura guseruka, ni Imana yumva amasengesho yacu we. Iyi Mana dusenga irakomeye, iyi Mana irakomeye, iyi Mana dusenga irakomeye, iyi Mana irakomeye, ni Imana itabura guseruka, ni Imana yumva amasengesho yacu we. Iyi Mana dusenga irakomeye, iyi Mana dusenga irakomeye, ni Imana itabura guseruka, ni Imana yumva amasengesho yacu we. Iyi Mana dusenga irakomeye, twarayibonye mu bihe bikomeye, ni Imana itabura guseruka, ni Imana yumva amasengesho yacu we. Iyi Mana dusenga irakomeye, iyi Mana irakomeye, iyi Mana dusenga irakomeye, iyi Mana irakomeye, ni Imana itabura guseruka, ni Imana yumva amasengesho yacu we. Iyi Mana dusenga irakomeye, iyi Mana dusenga irakomeye, iyi Mana dusenga irakomeye, iyi Mana dusenga irakomeye. Haleluya, haleluya. Amen, amen.